Ubu rero ngiye kubagezaho urwenya rwa Nasreddin. Nasreddin, ubu ngiye kubagezaho urwenya rwa Nasreddin. Abantu benshi cyane nagiye mbagezaho inzenya bakazikunda. Ubu ngiye kubagezaho urwenya rwa Nasreddin. Urwenya rwa mbere, Nasreddin n'urufunguzo. Umuturanyi wa Nasreddin yanyuze kuri Nasreddin arimo gushakisha urufunguzo mu murima wa karoti. Nasreddin n'urufunguzo. Nasreddin arimo gushakisha urufunguzo mu murima wa karoti. Noneho umuturanyi wa Nasreddin amucaho, aramubaza ati: "Waba utaye iki kurimo gushakisha urufunguzo?" Aramubwira ati: "Nze ngufashe gushakisha." Barashakisha, barashakisha, hari ku kwezi kw'inzora. Barashakisha, barashakisha. Noneho umuturanyi wa Nasreddin aramubwira ati: "Nasreddin, urufunguzo ko tutari tukurubona, ubwo urakeka urufunguzo rushobora kuba warutaye hehe hanyawe?" Nasreddin rero aba aramubwiye ati: "Ndumva ahantu nataye urufunguzo haba ari mu nzu iwanjye." None se umuturanyi aramubwira: "None se ko utaye urufunguzo mu nzu iwawe, ukaba uri kurushakira hano hanze?" "Impamvu ndi gushakira hano hanze ni uko hano hanze ariho hari urumuri rwinshi cyane kuruta ururi mu nzu." Urwo ni urwenya rwa mbere rwa Nasreddin. Urwenya rwa kabiri, Nasreddin n'ikote. Nasreddin yari arimo kuzamuka ibaraza ari kujya mu nzu nini. Umugore we yari ari muri dushe, arimo kuzamuka, arimo gukoropa muri dushe, yumva ibintu byikubise hasi ngo pi pi pi. Avuga ati: "Sibyo, ni ibiki?" Umugore aramanuka agiye kureba, asanga Nasreddin ahagaze hasi y'ibaraza, hagati y'amabaraza azamuka ajya mu itaje yo hejuru. Aramubaza ati: "Nasreddin, umeze neza?" Aramubwira ati: "Meze neza cyane. Nase ni ibiki numvishe byituye hasi ngo pi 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 pi?" Aramubwira ati: "Atuzi ibintu byikubise hasi, urebye nako ni ikote ryituye hasi." Ikote ryituye hasi bivuga ngo pi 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 pi. Aramubwira ati: "Ni ikote ryituye nako, urebye ni ikote ryituye hasi ryari rinyambaye."